Wari uzi ko ikiganiro cya Radiyo Rwanda. Ndabashimiye ku mirongo yose mwumviraho Radiyo Rwanda. Iki ni ikiganiro Wari uzi ko, ni icya Radiyo Rwanda. Mujya mubona ukuntu abana bafata mu mutwe kurusha abantu bakuru. Bamwe barabyemera ariko abandi ntibabyemera. Twese turabizi ko abantu bakuru batekereza byinshi, ariko umwana iyo ariye, akanywa, akambara, nta kindi ubwonko bwe butekereza keretse gufata mu mutwe ibyo yumva, ibyo abona cyangwa ibyo wamuhaye kwiga, gusoma n'ibindi. Ibihabanye n'ibyo, umuntu mukuru we yafashe mu mutwe, ibitekerezo bikomeza kwisukiranya, ibyo yafashe mbere akabyibagirwa. Ubanza ariyo mpamvu badusaba gukurikira tutarangara igihe turi kwiga, mu nama cyangwa mu kindi gikorwa kidusaba gutuza. Kera kwandika, gusoma no kubika muri mudasobwa bitaraza, Abanyarwanda b'abahimbyi, abasizi n'ababyeyi bafataga ibyo bahimbye cyangwa inkuru runaka bakabiha abana bakabifata mu mutwe, bakazabibabaza igihe babikeneye. Kwandika bije, amabanga n'ibyo umuntu yateguye kuvuga akabyandika akabibika mu mpapuro. None mu isi igezweho ariyo digital, dusigaye tubika muri mudasobwa. Ubwonko bw'umuntu bukora nka mudasobwa, ubanza uwayikoze yaragendeye ku bwonko bw'umuntu uko bukoze. Ubwonko bubika amakuru, na mudasobwa ni uko. Ubwonko burananirwa kugeza aho wumva umutwe ugiye kumeneka, na mudasobwa ni uko. Ikirenze kuri ibyo, mudasobwa tuyibaza n'ibyo tutakeka ko ifite. Nk'urugero, iyo ugiye muri Google ukandika ijambo cyangwa interuro ivuga iti igisobanuro cy'izina Jean cyangwa igisobanuro cy'izina Yohana, mudasobwa ihita iguha ubwoko bwa ba Yohana, uko bateye, imyifatire n'imico ibaranga. Nk'aho ibyo bidahagije, ubyaye umwana izina ribaza Google, baza Google, niyo mvugo igezweho muri iki gihe. Nta muntu ugishaka gutekereza cyane, twese amakuru dukeneye tuyabaza mudasobwa. Ubanza ariyo mpamvu Albert Einstein avuga ati: Yaravuze kandi ngo mfite ubwoba bw'umunsi ikoranabuhanga rizaba ryiganje riyoboye isi, tuzaba dufite abantu benshi b'injiji. Ese koko ikoranabuhanga ryatumye dutakaza imitekerereze twari dusanganywe? Ese koko ibyo Albert Einstein yavuze ko turi injiji muri iyi monde ya digital byaba ari byo? Reka tubivugeho. Nitwa Muraki Byukusenge, ikaze. Sinzi impamvu Albert Einstein avuga ko turi mu isi y'injiji muri iyi monde ya digital, nyamara dufite imibare, amabanga ndetse n'ibindi byinshi mu mitwe yacu. Nk'ubu ushobora gusanga umuntu afite metero z'amasambu yose afite kode n'amajambo banga cyangwa se n'amagambo y'ibanga, passwords, nomero za telefone, amazina y'abantu yigisha cyangwa bakorana, ibyo yize, abamuhemukiye, abamugiriye neza, byose birunze mu bwonko bwe.